Isomo ryacumi na rimwe mu gitabo cy'imyemerere y'umuyisilamu ikomoka muri Qur'ani na Sunna cya Muhammad Tamimi rahimahullahu ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala atamana ala akmalana ala khayri khalqillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Nyuma yo gushimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira amahoro n'imigisha intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'abiwe n'abasangirangendo be n'abazakomeza kugera ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abo ngabo. Bavandimwe, turakomeza amasomo yacu mu gusobanura iki gitabo cy'imyemerere y'umuyisilamu ikomoka muri Qur'ani na Sunna, aho dukomeza ku isomo ryacu rya cumi na rimwe, aho umwanditsi rahimahullah avuga ati: باب لا يذبح لله بمكان يذبح فيه لغير الله. Umuryango w'uko bitemewe kubagira cyangwa se gutambira Imana ahantu hatambirwaga ibigirwamana. Uyu muryango ni umuryango ufitanye isano n'umuryango wabanje, kuko umuryango wabanje wari umuryango waje utubwira ko bitemewe kugira icyo umuntu atambira kitari Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Aha uyu munsi kuri uyu muryango ntago tugiye gutamba, ahubwo tugiye kureba hahandi hatambirwaga ibitari Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Kuhatambira bimeze bite? Ahangaha biragendana nanone kandi n'ibindi bihe byakorwagamo ibikorwa by'ibangikanyamana, cyangwa se ibihe bikorwamo ibikorwa by'ibangikanyamana umuyisilamu kuba yashyiramo igihe cyangwa se igisengesho ry'umwihariko rimwe na rimwe rifitanye isano n'ibyo bikorwa mu bihe nk'ibyo ngibyo. Ese umuyisilamu bivugaho iki? Aha nuko umuyisilamu agomba kuba ari umuyisilamu wubahishijwe kandi wiyubashye ashingiye ku myemerere y'idini ye, kandi nanone anayitandukanya n'indi myemerere, by'umwihariko imyemerere yose itari imyemerere ya Allah cyangwa se ipinga ikanahakana imyemerere ya Allah subhanahu wa ta'ala. N'imyemerere mibi kurusha indi mu myemerere irwanya Allah subhanahu wa ta'ala ni imyemerere y'ibangikanyamana. N'umwibangikanyamana harimo gutanga ibitambo, gutamba ibitambo, yewe no gukora ibindi bikorwa bifitanye isano n'amasengesho bikorerwa undi utari Allah subhanahu wa ta'ala. Ibi bintu bigendanye n'ibangikanyamana, ibi ngibi ubuyisilamu bwabihindiye abayisilamu kure, hanyuma nanone kandi bushyiraho n'amabwiriza n'umurongo n'amahame agomba kugenga abayisilamu, kugira ngo nubwo baba batari biriya bikorwa bagiye gukora ariko banitandukanye cyane na wa wundi uzakora bya bikorwa. Aha ni no kugira ngo hace hanacike urujijo rwo kuba umuyisilamu yakibeshwaho ko nawe ashobora kuba ari bubabangikanyamana, cyangwa se ko ashobora kuba hari uburyo runaka yemera cyangwa se yakira ibikorwa by'ibangikanyamana. Aha umwanditsi rahimahullah aravuga ati: la babu, umuryango ni ukuvuga ngo ni isomo tugiye kwigamo, la yudbahu lillahi bimakani yudbahu fihi lighayrillah, ntabwo byemewe gutambira Allah subhanahu wa ta'ala ahantu hatambirwaga ibindi bigirwamana bitari Allah subhanahu wa ta'ala. Aha harimo amabanga menshi. Ibanga rya mbere nuko uyu muntu ushobora gutambira ahangaha hatambirwaga ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala, kuri babandi bamureba bashobora kugira ngo nawe ari kuri wa murongo wa babandi, kabone nubwo babandi bakoraga icyo gikorwa cy'urukoza soni no kurengera ku murongo w'Imana, kabone nubwo baba barahagaritse ibikorwa byabo bakoreraga hariya, ariko niba hari ahantu hari habazwiho ari n'umwihariko wabo mu gikorwa nk'icyo ngicyo cyo gutamba, aho bamenaga amaraso bayamenera ibigirwamana byabo, weho kirazira weho kuba waza kumena amaraso yawe, umena amaraso y'ikibagwa cyawe, umena kubera Imana ngo yamenere aho wa wundi yameneraga aya cya gikorwa cy'ibangikanyamana. Bityo bishobora gutuma abantu bakwibeshyaho. Icya kabiri, ushobora kuzura wa mugenzo wari warapfuye, no kuba abantu barakoraga icyo gikorwa bakabona ko nta kamaro bifite cyangwa se bakabura uburyo, hanyuma weho waza gukora cya gikorwa bakaza nk'ishyari ryo kugira ngo baharanire igikorwa cyabo kandi bongere bisubize ishema ryabo, bakaba bakongera kubyutsa wa mugenzi wari warapfuye. Ikindi nanone nuko aho hantu haba hafite umuziro. Aha nanone ni ikimenyetso kigaragaza ko igikorwa kibi gikorewe ahantu kihagira ingaruka, kihagiraho ingaruka, uburyo n'ubutaka cyangwa se agace gashobora kuvumwa kubera ibikorwa bibi byahakorewe, nk'uko nanone gashobora kugira umugisha kubera ibikorwa byiza byahakorewe. Ahakoreye ibikorwa byiza hasigara ibisigisigi byabyo,
kuri babandi beza no kuri babandi bazirikana nahakorewe igikorwa kibi hasigara ibisigisigi byacyo kuri babandi beza na babandi bazirikana bityo ahakorewe ahagandukiwe imana niho abayisilamu bagandukira nahabangikanyirijwe imana ahangaha umuyisilamu ntago yemerewe kuba yahakorera igikorwa cyo gusenga imana keretse aramutse ari igikorwa kigiye kwezwa kandi kikanashyirwa ku mugaragaro ku buryo kinaba impamvu n'intandaro yo kurimbura ibangikanyamana. Aha ni nk'urugero rw'umuntu urugero aramutse ageze ahantu hari nk'urusengero rwabangikanyirizwagamo imana umuyisilamu akaba yarugura akabitangaza akabisobanura akarusenya yangiza akahazamura umusigiti muri ubwo butaka. Ibi ngibi bamwe mu bamenya abona ko ntacyo bitwaye kubera ko icyo gihe aba yatangaje ko igikorwa ari igikorwa kindi kandi kije gusubiza ishema n'icyubahiro hariya hantu ariko aramutse aje gusa muri ya nyubako ya yindi babangikanyirizagamo imana akaza nawe akinjiramo ariko we ataje kubangikanya imana akaza agasenga isengesho rye ryiza kandi ryemewe yo igikorwa cye ntago kiba gikeye kubera ko gishobora gutera urujijo kandi hakagira n'abandi bamwibazaho ko yaba yagiye kubangikanya imana yewe rimwe na rimwe kugira ngo ibikorwa bye abashe kubyeza bikangombwa ko ajya kwisobanura mu bitari ngombwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ikindi nuko iyo umuntu ari ahantu habangikanyirizwa imana cyangwa se hari ibyaha cyangwa se hakorerwa ubwangizi nko mu bunywero bw'inzoga mu bubyiniro bw'imiziki mu mazu y'ubusa y'indaya n'ibindi nk'ibyo ngibyo aha nyagasana azanye icyorezo cyangwa se akazana igihano nawe yakujyaniramo. Umuyisilamu rero agomba kwirinda ahantu nk'aho ngaho kugira ngo agume ari mu mutekano mu idini ye. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati wa qawlullahi ta'ala ijambo rya Allah subhanahu wa ta'ala nibyo rishimangira ibyo ngibyo ko icyo gikorwa kitemeye kuba umuntu yakorera ibada ye ahantu nk'aho ngaho. Aravuga ati la taqum fihi abada al-aya nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala abwira intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama amubuza muri suratu tawba ayah ijana n'umunani aho nyagasani abuza intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kuba yakorera isengesho mu musigiti wise ngo ni umusigiti w'ubuyobe masjidu dirar. Uyu musigiti w'ubuyobe ni umusigiti wubatswe na banu Ghumn ibn Auf aba ni mu bantu bari batuye mu bice bya Quba aho mu nkengero z'umujyi wa Madina. Abangaba bari abantu bari bafitanye isano n'abakhazaraji ko bakomoka no mu bwoko bumwe yewe bari no mu bantu ba Madina kandi batari bafite ikibazo ariko baje kugira ishyari rya ubwoko bugenzi bwabo bakomokaho n'umuryango ubakomokamo wari warakintumwe Imana sallallahu alayhi wa sallama hanyuma ubugiramo ishema kandi n'icyubahiro bo kubera ko batagize ayo mahirwe basigaranye ishyari ryo kugira ishyari uwo muryango. Hanyuma haza kuboneka n'undi witwaga Abu Amir Rahib. Uyu Abu Amir iwe yari umuntu nawe w'umukhazaraji wo mu bwoko bwa Khazaraji ariko wari igikomerezwa mbere y'uko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iza muri Madina. Aba Khazaraji baramwubahaga kandi bakanamufata nk'umuntu w'igikomerezwa muri bo. Intumwa y'Imana imaje kuza bisa nkaho bamwibagiwe bamwimutse kuko bari babonye intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama bityo ibitaramo byabo n'ibyicaro byabo n'ibiganiro byabo n'ishema ryabo byose babijyana intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama umugabo aribura. Ishyari nuko twabivuze ku muryango wa mbere wa Banu Ghunm nawe ryamufashe muri uwo muryango hanyuma nyuma y'igihe aza kujya ku mwami w'Abarumani witwa Qaisar ajya kuba umukristu amaze kuba umukristu agaruka i Madina ariko agaruka afite n'umugambi wo gutsinsura no kwangiza no guhemukira intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama n'abari barayobotse. Nibwo yazanaga igitekerezo cy'uko yagiha uyu muryango twavuze wa Banu Ghunm ko bakubaka umusigiti bakabesha intumwa y'Imana ko ari umusigiti bubakiye abayisilamu muri babandi b'abanyantege nke batabashaga kuba bajya gusengera ku musigiti w'intumwa y'Imana bityo bashaka ko uwo musigiti uba nk'intandaro cyangwa se imbarutso yo kugira ngo bajye bawucuramo imigambi yabo mibisha hanyuma nanone kandi bagire abo bigarurira mu bayisilamu bizabe n'intandaro yo kugira ngo hazabe ariho hazajya habikwa n'intwaro n'ibindi byose mu bikorwa bagomba kujya bategura kugira ngo barwanye uwisilamu barwanye intumwa y'Imana n'abayikurikiye. Ahangaha mbere y'uko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama ijya mu rugamba rwa Tabuk nibwo uyu musigiti warumeje kuzuzwa hanyuma uyu Abu Amir aza gusaba intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama abamenye bamwita Abu Amir al-Fasiq
uyu mwangizi aza gusaba intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ko yaza ikaza gusengera muri uyu musigiti wayo kugira ngo iwubafungurire. Intumwa y'Imana kuko yari ihuze itegura urwo rugamba, icyo gihe ntabwo yibashije, irababwira iti nimva mu rugamba rwa Tabuk nibwo nzaza gusengera muri uwo musigiti. Aha rero intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ubwo yari muri uru rugendo nyuma yuko mbere yuko igera i Madina, nibwo nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yayibonekeraga ayihishurira amabanga y'indyarya n'abahakanyi n'imigambi mibisha yose yacurirwaga uwisilamu. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ngo walladhina takhadhu masjidan dirara, nababandi bubatse umusigiti wa musigiti w'ubwangizi wa kufran no guhakana uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala wa tafriqan baina almu'minina, banagambiriye kugira ngo bace batere amacakuri mu bayisilamu irsadan liman haraba Allah wa rasulah, no kugira ngo bahakusanyirize babandi bose bazaba bafitanye urwango cyangwa se bashaka gusenya no kurwanya Imana n'intumwa yabo. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala akomeza avuga uwo musigiti, arangije arambwira ati la taqum fihi abadan, uramenye ntuzahasengere muri uwo musigiti kubera ko umugambi wubakanywe n'impamvu yawe yari impamvu mbi kandi wari n'umugambi mubi. Hanyuma nyagasani nibwo yamubwira ati la masjidin nibwo nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yamubwira ati la masjidin usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqa an taquma fihi, aramubwira ati ahubwo umusigiti wubatswe hagambiriwe gutinya uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kuva mu ntangiriro y'uwo musigiti wa Quba ukigira i Madina wubatswe, uwo nguwo niwo ufite ukuri ko gusengeramo no guhagararamo. Bityo intumwa y'Imana iyo yabagaje mu bice bya Quba ihageze yasengeye Quba, hanyuma nanone itanga amabwiriza yo gutwika wa musigiti wari wubatswe kugira ngo ukusanye abanzi b'ubuyisilamu kandi unacurirwemo imigambi mibisha. Iyo ni dalili rero yuko nkuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yabujijwe gusengera muri uwo musigiti, nubwo umugambi w'intumwa y'Imana mu isengesho ryayo ntabwo ari kuba ari uwo kurwanya Imana intumwa yayo, ariko ako gace icyagateguriye cyari igikorwa kibi, bityo n'umuyisilamu nawe akabuzwa kuba yakorera igikorwa cye cyiza ahategura ibikorwa bibisha, nkuko nanone abuzwa gutiza umurindi kubera ko intumwa y'Imana yihasengera umusigiti wabo ari kubugize agaciro n'abayisilamu ari kujya bawugana nk'umusigiti kumbe harimo indi migambi mibisha icurirwamo, bityo intumwa y'Imana ikabitije umurindi babandi inaborohereje kugera ku ntego zabo. Nkuko nguko rero n'umuyisilamu nawe ntago yemererwa kuba yajya ahantu nk'aho ngaho habi ngo ajye kuhakorera amasengesho ye kabone n'ubwo yaba atariyo agiye gukora. Aha umwanditsi rahimahullah nk'uko twavuze ko ari igitabo cy'imyemerere y'umuyisilamu ikomoka muri Qur'ani na Sunna, ma ya Qur'ani azana Sunna kuri hadithi yo kuva kwa Thabit ibn al-Dhahhak radiyallahu anhu ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariko mbere yaho ngaho atangira avuga ati nazara rajulan an yanhara ibalan bibwaba فسأل النبي صلى الله عليه وسلم كو أمي وصحابة من إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يجزي أمغامبي أنيها إتيمزو أنا فتا أمغانزرو أنيها أمهيغو wuko agomba gukinja ingamiya akayikinjira mu gace kitwa Buwana. Aha Buwana ni kamwe mu duce twaho ngaho. Arangije ariko fasala nabiya sallallahu alayhi wa sallam, uyu musahaba mbere yo kugira ngo akore iki gikorwa abanza kubaza intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuri uyu muhigo we no kuri intego ye yiyemeje yo kugira ngo agandukire Imana muri kano gace ahabaga ingamiya. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنهم إيمان إرفقتي هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ ربزت إسه أهنجاه ويمج كجوك كرر أو مجنزو هري إتجير قمانا وبيجير قمانا بيعمبري وإسلام تاريجي هري تيا سنجير قا ngubicyo ako gace kabara gace kare kazwiho mu gutambwamo ibitambo by'abagiye bangikanya mana bo mu bwoko runaka cyangwa se mu mugenzo runaka. Qalu la, abasahaba basubiza intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam bamubwira ati ya Rasulullah ako gace ka Buwana ntacyo tuhazi muri ibyo ngibyo muri ibyo bikorwa by'ibangikanya mana cyangwa se ibindi bikorwa byahakorerwaga nko gutambira ibigirwa mana muri ako gace. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam iravuga iti hal kana fiha eid min a'yadihim, atese aho ngaho muri ako gace ntago haba hari umuhango mu mihango yaba ari ngaruka mwaka cyangwa kwezi cyangwa se ngaruka y'ibihe runaka wahaberaga mu mihango y'ababangikanya mana? Baramubwira bati la, baramubwira ati ya Rasulullah nta nubwo tuhazi umuhango muri iyo mihango. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam iravuga iti awfi binadhrik,
ngaho ubahiriza umuhigo wawe fa innahu la wafa'a li nadhrin fi ma'siyati llah kuko ntago byemeye guhigura umuhigo wahize mu kwigomeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wala fima la yamliku ibn adam cyangwa se ngo ube utegetswe guhigura umuhigo wahize muri bya bindi udafitiye ubushobozi cyangwa se mwene adam adafitiye ubushobozi hadith rawahu abu daud wa isnaduhu ala shartihima hadith yakirin abu daud muri hadith sahih kuva kuno mwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam iyi hadith ishaka kuvuga niki hadithi icyambere ishaka kugaragaza iragaragaza uburyo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yabajijwe kubijyanye no guhigura umuhigo muri mu gace nka kangaka aha mbere yuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yemera uyu musaba kujya guhigura umuhigo we nuko yagombaga kumenya impamvu yo kuba uriya muntu yahisemo hariya ntahitemo ahandi hatandukanye mu duce dutandukanye aha nibwo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam kugira ngo yemeze cyangwa se inamenye amakuru n'ukuntu n'impamo yo guhitamo ku uyu muntu yagombaga kubaza aha kubijyanye n'umuhigo muri Islam umuhigo ni cya kintu cyose umuntu yiyemeje mu byo atari bitari itegeko kuri we akabigira itegeko kuri we ko agomba kubikora kubera Allah subhanahu wa ta'ala yaba ari kubwo kugezwa ku kintu runaka cyiza cyangwa se kurindwa ikibi runaka cyangwa se ku giti cye kabone nubwo cyaba ntacyo yifuza kugeraho cyangwa se gukingwa ariko akavuga ati niyemeje kubera Imana ko nzakora igikorwa iki ngiki cyangwa se mpigiye Imana ko nzakora igikorwa nk'iki ngiki ibi ngibi ubusanzwe bikunze kubaho inshuro nyinshi iyo bamwe mu njiji bari mu byago cyangwa se bategereje ibyiza nibwo bakunze guhiga no gutegera Imana ko Imana nibageza urugero niba ari cyiza bategereje niba ari nk'ikizamini yakoze arimo guhatanira umwanya w'akazi agahigira Imana ko Imana niramuka imwishumbushije kuba yatsindira uriya mwanya cyangwa se niba ari nk'ubucuruzi arimo gukora ategerezanyije amashyushyu ko bucamo agahigira Imana ko nibucamo akavuga ati Imana nyagasani ibindi gukora nibicamo nzatanga isadaka ya miliyoni urugero y'amafaranga y'u Rwanda cyangwa se akavuga ati Imana nyagasani ibi byanjye nibicamo ndimo kwifuza ndi gushaka uko nabikoze bikagenda nk'uko nabipanze nyagasani nzabaga wenda urugero ihene kubera weho hanyuma nyisangire n'abavandimwe cyangwa niba ari ubwoba cyangwa igihunga afite kucyo atinya afite urugero nk'umwana arwaje akavuga ati Imana nyagasani umwana wanjye cyangwa se umubyeyi cyangwa umudamu cyangwa se runaka ararembye nyagasani ni umukiza nzatanga ibihumbi ijana bwo kugushimira cyangwa se nyagasani ikintu runaka n'ibyago bimwe bimuzingiye ni urubanza rumukomereye ni umwanzi umwugarije akavuga ati Imana nyagasani nundokora nzatanga igikoro nzakora igikorwa runaka mu rwego rwo kugushimira ibi nibyo bita an-nazr nibyo bita umuhigo muri Islam ariko iki gikorwa ntago ari igikorwa cyiza muri Islam nta nubwo ari igikorwa gishimwe kugeza ubwo bamwe mu bamenyi muri Islam babona ko ari igikorwa cya haram kandi kitemewe muri Islam usibye ko kukigira igikorwa cya haram ibyo ngibyo byaba ari ugukabya ariko ntago ari igikorwa gishamaje nta nubwo ari n'imbarutso yo kumvira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no kugandukira Imana mu Islam utegereje icyiza mu Islam ufite ubwoba bw'ikibi menya ko Allah subhanahu wa ta'ala ku byiza byose yaguhaye intangurane yagusabye nta nubwo kandi wabona icyo ugurana ineza n'ingabire za Allah subhanahu wa ta'ala kuri weho ntago kuba amakuba runaka uzi neza ko cyangwa se uyakeka ko ashobora kugeraho ibyo bisobanuye ko nyagasani adashoboye kukurinda mpaka ubanjije kumwoshyoshya no kuba wamuha utuntu twawe tw'amafuti cyangwa se ngo utumutegereho nkaho uteze Imana cyangwa se urimo kuyoshyoshya Imana ntiyoshyoshwa kutuntu nk'utwo ngutwo kugandukira Imana kwawe no kwizera Imana kwawe no gutinya Imana kwawe ibyo ngibyo nibyo bikugeza ku cyiza kandi bikaguhungisha ikibi ntago kuba wategera Imana ari byo bituma icyo ugeraho ukigeraho ibi nanone ni igice mu bice bigaragaza ubugugu n'umutima uhagaze n'umutima w'ubugugu uyu muntu afite kumva ko ataha Imana keretse Imana imuhaye runaka nkaho arimo kugurana Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah uragurana Allah subhanahu wa ta'ala unayikangisha utwo ngutwo ufite ibyo ufite byose n'ibyo udafite n'ibifitwe n'abandi bose si bya Allah bityo saba Allah ibye azabiguha unamwikingeho azakurinda si ngombwa kubanza kumwereka ibyo ngibyo ni nayo mpamvu n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam muri hadithi ya Bukhari aho intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam aravuga ati an-nadhr la ya'ti bi khair
mukuri umuhigo no guhigira ibyo ngibyo nta kiza bizana. Aravuga ati innama yustakhraju bihi min al-bakhil, ahubwo iyo ngiyo ni nk'inzira nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala akoresha akura mu munyabugugu na wa wundi udashaka kurekura. Niyo nzira nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala akoresha agira ngo amukuremo ibyo ngibyo aba adashaka kurekura. Bityo weho iyemeze ko Allah usaba Allah unatakambire Allah uniyegereze Allah, kandi niba ushaka no gukora igikorwa cyiza gikore, byakunda bitakunda, wakira utakira, warokoka utarokoka, wagera ku ntego utayigeraho. Ahubwo byari bikwiye ko icyo gikorwa wifuza wumva ko kandi wanagihigira Imana ngo kugira ngo nugere kuri biri uzagikore, wari ukwiye kuba ugikora ubwo ngubwo ukigitekereza kugira ngo nyagasana korohereze inzira ikugeza kuri ibyo ngibyo wifuza cyangwa se iguhunza ibyo ngibyo utinya. Ariko iyo icyo gikorwa cyarangije kubaho, icyo gihe byabarangije kuba impamo, kubera ko ni igikorwa kitari itegeko kuri weho, ntabwo nyagasani yagutegetse gukinja itungo ngo usangire n'abawe ushimira Imana, nta nubwo nyagasani yagutegetse gufunga iminsi itatu nk'itegeko, nta nubwo yagutegetse gutanga isadaka ya miliyoni cyangwa ibihumbi 500, ariko ni weho ubyize ihame kuri weho. Icyo gihe iyo ubigize ihame uba ugomba kuhigura uwo muhigo, kubera ko no mu guhigura umuhigo kuba uhize nabyo ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ubugandukiramana n'umuntu kuzirikana amasezerano yagiranye na Allah subhanahu wa ta'ala. Ariko ntago ukwiye kujya muri uwo muryango no kuwinjiramo. Ahangaha uyu nguyu wari wawuhize, n'uwohize wese abagomba guhigura umuhigo yahize, uko umeze uko ariko kose, keretse iyo umuhigo ari muri bya bindi bibiri byavuzwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ubwo yavugaga ati awfi binadhrika, ngaho higura umuhigo wawe. Nyagasani intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yagaragaje ko ibice bibiri ibyo bidahigurwamo umuhigo. Icya mbere fi ma'asiyatillah, ku guhiga mu kuba guhiga gukora icyaha, guhigira gukora icyaha. Iyo umuntu avuze ngo insha Allah kubera Imana nzakora icyaha runaka, uyu muhigo ni umuhigo wo gukora icyaha, ntago abasabwa kuwuhigura kubera ko kizira kandi kikazirizwa gukora icyaha. Nta nubwo ushobora gukora icyaha witwaje ko ari umuhigo wahize ngo ukavuga ngo nahize ko nimufata nzamukubita nkamukura iryinyo, ngo bityo uvuge ngo namufashe ngomba kurimukura kugira ngo mpigure umuhigo nahigiye Imana Allah subhanahu wa ta'ala. Ntago nyagasani rero ahigurirwaho imihigo ibyaha, nta nubwo kandi ibyo ngibyo byemewe iyo icyo wahize cyari icyaha. Hanyuma ikindi nanone ni cya kindi udafitiye ubushobozi, fima la yamliku ibn adam, icyo udafitiye ubushobozi nko kuba wahiga ukavuga uti insha Allah kubera Imana ningera ku kintu runaka, urugero nzaguruka mu kirere nta mababa nkoresheje ngurukishije amaboko yanjye. Ntago ushobora kuza kubaza umumenyi ngo umenye ngakubwire ngo kugira ngo wubahirize umuhigo, kuko udafite amababa genda wuririre inzu hanyuma usimbuke urawumeze nk'ugurutse. Oya, ntago ari gutyo bigenda, ahubwo uba wahigiye icyo udafitiye ubushobozi kandi kitari no mu maboko yawe. Gishobora kuba atari ubushobozi, udafitiye ubushobozi mu bushobozi bwa kamere muntu n'uburyo Imana yaremyemo umuntu. Gishobora no kuba ari cyo udafitiye ubushobozi mu mategeko, nko kuba wavuga uti insha Allah Imana niramuka, urugero impaye umwana ukavuga uti wenda nzatanga isadaka y'iriya nzu ya runaka. Iyo nzu ya runaka ntago iri mu maboko yawe, mu mategeko ntago ari yawe, nta nubwo ushobora no kuyitanga no kuyihiguramo, keretse uramutse ufite ubushobozi ukayigura, wamara kuyigura ikaba iyawe, hanyuma warangiza ugahigura umuhigo wahize imbere Allah subhanahu wa ta'ala. Ubusanzwe imihigo muri Islam irimo ibice bitandukanye. Igice cya mbere ni umuhigo utegetswe ko umuntu ategetswe guhigura, ariwo wa muhigo w'igikorwa cyiza, nko kuba wavuga uti Imana nishoboza iki ngiki ku bubasha bw'Imana, wenda urugero nzishyurira umunyeshuri w'idini urugero ishuri, cyangwa se ukavuga uti Imana nimpa urubyaro nzubakira umubyeyi wanjye inyubako n'urugero, n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibyo ngibyo ubutegetswe kubihigura kubera ko ari ibikorwa byiza, wari ukwiye kuba ukora mbere y'uko icyo gikorwa ugihigira. Ariko iyo wagihigiye icyo gihe kiba kibaye itegeko kuri weho, niyo utagikoze uba ufite icyaha imbere Allah subhanahu wa ta'ala. Umuhigo wa kabiri ni umuhigo uzira kuba umuntu yawuhigura, twavuze wa wundi w'icyaha cyangwa se icyo umuntu adafitiye ubushobozi. Ibyo byombi ntago byemewe, nta nubwo ubihigura. Icyo gihe iyo wabihigiye igikorwa cyawe kimukira mu gikorwa kimeze nk'indahiro, icyo gihe ntago uhigura umuhigo, ahubwo utanga ikiru cy'indahiro
yaciwe ukubiri nayo icyo gihe utanga ikiru cy'indahiro yaciwe ukubiri nayo kubera ko icyo gihe bifatwa nk'indahiro hanyuma weho ukaba ari nk'indahiro utubahirije muri icyo gikorwa nk'icyo ngicyo icya gatatu ni umuhigo wagiye mu buryo bumeze nk'indahiro umuhigo wagiye mu buryo bumeze nk'indahiro uwo nawo iyo umuntu ashoboye kuwuhigura arawuhigura yaba atabishoboye akawihorera cyangwa se akaba afite amahitamo hagati yo kuwuhigura cyangwa se no kuba yatanga ikiru cy'indahiro hanyuma ntahigure wa muhigo yahize aha ni nko kuba wenda urugero umuntu wamubona ari nko mu ipantaro hanyuma ipantaro ikamutega akikubita hasi urugero akamene ku mutwe ugahita uvuga uti ndahiye Imana ko ntazigera cyangwa se ntabwo nzigera mu buzima bwanjye imbere y'Imana sinzigera nambara umwenda nkuriya ibi ngibi ubu bivuze nko mu buryo bw'indahiro ni nko kurahira ko utazongera kwambara cyangwa utazambara umwambaro nkuriya kubera ibyago ubonye uteje wa wambaye icyo gihe iyo atari igikorwa cya haramu umwambaro ntabwo kwambara ipantaro ari haramu nta nubwo bibujijwe muri Islam ni igikorwa cyemewe ushatse urayambara cyangwa ukambara ibindi byose ushatse icy'ingenzi ni uko igomba kuba yubahirije amabwiriza n'amategeko agenga imyambaro muri Islam icyo gihe iyi ngiyi ushatse urawuhigura ntuzongere kuyambara cyangwa se ukajya uyambara ariko ugatanga ikiru cy'indahiro kubera ko ibyo ngibyo bifatwa nk'indahiro iyindi ikindi gice mu bice by'imihigo ni igice bita ngo nadhiru lajajun cyangwa se al-ghadab ni imihigo yo kwishima cyane byo kurenga by'umurengera cyangwa se kurakara by'umurengera iyo umuntu arakaye akavuga icyo azakora mu gihe cy'uburakari bwe cyangwa se yishimye cyane akavuga icyo azakora mu gihe yari yabivuze yishimye ibi ngibi nabyo bigendana n'icyo gice cyenda kumera nk'indahiro bityo umuntu aramutse yishimye akavuga kubera ibyishimo byamurenze akavuga ati kubera Imana nguhaye imodoka yanjye kubera ibyishimo byamurenze kubw'icyiza abonye cyangwa se ibinezero byamusanze icyo gihe uyu nguyu nyuma y'aha ngaha ntabwo wamubwira ngo byanga bikunda imodoka urayitanga atagambire guhiga kwa Allah subhanahu wa ta'ala ahubwo ari ijambo yavugishijwe n'ibyishimo ni nk'uko nguko aramutse arakaye cyane akarakara by'indengakamere akavuga ati nkwirukanye no mu nzu yanjye cyangwa se ndahiye Imana ko utazongera ntuzigera imbere y'Imana ntuzongera gukandagira mu rugo rwanjye icyo gihe ibi ngibi biba bigendanye n'umujinya icyo gihe arongera akisubira yarangiza agatanga ikiru cy'indahiro iki kiru cy'indahiro twakomeje kuvuga ni cya kiru cya wa wundi urahiye indahiro hanyuma agaca ukubiri nayo cyangwa se agasa ayamara kurahira indahiro akabona ibindi byo kunyuranya nayo ari byo byiza kurusha ya ndahiro yarahiye nko kuba yarahira Imana ko ari buze gukora igikorwa runaka nko kurahira Imana akavuga ati ndahiye Imana ko ntazigera nongera kwinjira mu rugo rwawe nyamara agasanga kwinjira mu rugo rwawe cyangwa se rw'umuyisilamu n'umuvandimwe ari byo bifite inyungu nta no gushidikanya ko ibyo bifite inyungu kurusha kuba umuyisilamu yaca umuyisilamu mugenzi we hanyuma icyo gihe icyo gihe yisubiraho hanyuma yarangiza akinjira muri rwa rugo kubera ko ni ukuri kw'Imana imutegeka no kubabirahira ni nko kurahirira icyaha ni nk'uko nguko aramutse arahiriye Imana ko urugero wenda itungo runaka azariha runaka ashobora kuba afite itungo akavuga ati ndahiye Imana wallahi iyi hene yanjye nzayiha runaka hanyuma nyuma yo kubyemeza gutyo no kurahira iyo ndahiro akabona runaka ubabaye kumurusha cyangwa se urikeneye kumurusha cyangwa ryagirira akamaro kumurusha icyo gihe ntacyo bitwaye ko ariha wa wundi ukeneye cyangwa se ukennye kurusha cyangwa se agahindura ya ndahiro yari yarahiye hanyuma yarangiza ariko agatanga ikiru cya ya ndahiro yari yarahiye ahangaha ni byiza ko agomba kubanza gutanga ikiru bamwe bamenya abona ko ibyiza ari uko agomba kubanza gutanga ikiru yamara gutanga ikiru akabona kunyuranya na yandahiro ye nk'uko abandi nabo babona ko ibyiza ari uko abanza akanyuranya yangeza akabona gutanga ikiru ariko igihe cyose yabikorera ntacyo bitwaye kubera ko byose aba yubahirije amategeko kandi nta n'ikirarane aba afite mu bijyanye na ibada no kugandukira Imana hanyuma uburyo bwa gatatu nanone uburyo bundi mu moko y'intuza yo kwiyemeza mu moko y'imihigo ni igihe umuntu ahigiye ikintu kitari cyiza ibyiza ni uko akireka nanone kandi agatanga ya cyakiru cy'indahiro nk'uko twabivuze nanone hari guhiga burundu akavuga ati mpigiye Imana ko nzakora ikintu mpigiye Imana ko nzakora ikintu ahangaha harimo ibice bibiri
hari ukuba hari icyo yagambiriye muri we ahigiye Imana, hari no kuba abivuze gutyo gusa ntacyo yahigiye Imana. Iyo hari icyo yahigiye Imana, icyo gihe icyo ngicyo abagomba kugikora. Hanyuma iyo ntacyo yahigiye Imana gusa ari ijambo avuze, kabone nubwo ryaba rya jambo rimeze nko gutebya, hari abantu batebya gutebya kudahwitse muri Islam, kutari no ku murongo w'Imana, kutanabubahisha, kutanabahesha ishema, ugasanga iteka ryose ngo ndahiye Imana ko ngiye gukora agashya, cyangwa se ntigiye ku Imana ko ngiye gukora ikintu runaka. Iyo ntacyo yagambiriye muri we, icyo gihe uyu nguyu aba asabwa gutanga ikiru cyo kunyuranya n'indahiro muri urwo rwego cyangwa se muri uwo muryango. Bityo wa wundi wese ushobora kugira icyo yumva ko ashaka gukora mu bikorwa by'idini ya Islam, kirazira ko agikorera kandi cyangwa se agikorera mu mwanya utari umwanya uhitse. Aha ndatanga ingero kugira ngo byumvikane. Ni nko kuba urugero umuntu umwana we ashobora gukora igikorwa cyiza, hanyuma yarangiza akavuga ati kubwo kuba urugero utsinze ishuri mpize ko nzaguha urugero ku itariki runaka z'ukwezi runaka, nzaguha urugero wenda ikanzu. Ahangaha ni byiza ko tugomba kumenya ko iyo tariki runaka z'ukwezi runaka nta gikorwa runaka cy'umwihariko kirimo mu bikorwa by'abangikanyamana. Ashobora guhuza iyo tariki akayihuza wenda urugero n'umunsi wa Noheli n'urugero, cyangwa se n'umunsi wa Pasika, cyangwa se n'umunsi wenda urugero w'ubunane, cyangwa se n'undi munsi mu minsi y'abangikanyamana. Icyo gihe iyo iryo tegeko rye cyangwa se uwo mwanzuro we uhuye n'uriya munsi, icyo gihe abasabwa guhindura umunsi kandi ntakore icyo gikorwa, kubera ko uwo munsi kuba wa urugero wahiga ko kubera Imana ku itariki runaka z'ukwezi runaka nzakira abantu ijana mu rugo rwanjye, hanyuma uwo munsi ugahura n'umunsi mukuru mu minsi y'abahakanyi, icyo gihe kuba weho wabikora ntago ari byo kirazira muri Islam, dushingiye kuri izi nyigisho tumeje kubona ahangaha muri izi aya n'izi hadithi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kubera ko hari ushobora kukwibeshyaho ko nawe wizihije wa munsi utemereye kwizihiza, kubera ko kwizihiza biri mu masengesho no mu kugandukira Imana mu yandi madini. Nuko nguko ushobora kuvuga uti wenda urugero umwana watsinze ishuri ukamubwira uti ndahiye, cyangwa se niyemeje ko ku itariki runaka y'umunsi runaka urugero nzaguha ikanzu y'umutuku n'umukara. Ibyo ukaba ubivuze ari ibara ukunda gusa, hanyuma twajya kureba tugasanga wa munsi na ya tariki wahuje yahuje n'itariki y'ibyo bitangwa za Saint Valentin, batangamo impano zimeze nk'ibyo ngibyo zaha umwana wawe. Icyo gihe angaha turakubwira tuti hoya, ntago ari byo, nta nubwo ugomba kuyimuha kuri uwo munsi. Hanyuma ni na byiza ko unahindura icyo cyerekezo cy'ayo mabara n'uwo mwenda n'uwo mwambaro, niba uhwanye na wa wundi abangikanyamana bakoresha cyangwa se abatari ku dini Allah subhanahu wa ta'ala bakoresha muri cya gikorwa. Bityo iyo umuntu agiye guhiga ikintu cyangwa se yifuza gukora ikintu muri Islam, ni byiza ko agomba kumenya niba icyo kintu nta nkomoko gifite muri ba bandi batari ku murongo w'idini ya Islam, hanyuma yarangiza kubyemeza akanemeza ko uwo munsi nayo matariki yemeje nta kindi gikorwa gifitanye isano n'ibyo agiye gukora mu idini ya Islam, hanyuma nanone kandi akanemeza ko aho ngaho yifuza kubikorera nta bandi bahakoreye ibikorwa bibi kandi bikamamara bikamenyekana kuri abo ngabo. Naho iyo ari ibikorwa bitamenyekanye kuri abo ngabo, urugero ukavuga uti wenda urugero ku itariki 10 z'ukwa mbere, wenda ukavuga uti nzakira abashyitsi ijana gushimira Imana kubw'igikorwa runaka, ariko izo tariki 10 z'ukwa mbere wenda hakaba hari ibikorwa by'ibangikanyamana byakoragwaga ariko byibagiranye nta n'umuntu ukibyibuka, icyo gihe ahangaha ntacyo biba bitwaye, cyangwa se bikaba ari ibikorwa n'abantu ariko bitazwi, bityo kuba wabikora nta gushidikanya nta no rujijo waba wishyizemo, icyo gihe ibyo ngibyo ntacyo bitwaye. Ariko iyo biramutse bifitanye isano n'ibyo ngibyo twavuze cyangwa se n'izo ngero twatanze, ahangaha ubugomba kubyirinda, kubera ko kubikora no kunyura ukubiri n'amategeko n'umurongo w'idini yawe mu kugandukira Imana no kwesa imihigo yewe no kubahiriza ibyo wiyemeje. Ni nk'uko nguko umuyisilamu mu byo twunguka muri iri somo harimo byinshi cyane, harimo nk'icyo gikorwa nyine cyo kwirinda guhuza n'abo mudahuje mu myemerere mu bikorwa bifitanye isano, umuntu ashobora kwikanga ko wenda ushobora kuba hari uruhare runaka ufite mu kwizihiza cyangwa se kwifatikanya n'abo ngabo mudahuje imyemerere mu gikorwa, nko kuba wagurira abana cyangwa ukajya uhitamo gusohoka ku munsi runaka, urugero umuryango wagushimisha ukavuga uti umuryango wanjye washimishije, hanyuma bityo itariki runaka nzawusohokana
mu rwego rwo kwishima kandi uwo munsi ari umunsi rugero nkuko twavuze ndabano heri cya Pasika cyangwa se undi munsi muri ya minsi y'abandi bagandukiramo Imana kiraziraweho ntago ugomba kubikora gutyo ugomba guhindura umunsi ntago uhindura igikorwa wiyemeje ariko uhindura ahantu naho igikorwa wiyemeje iyo ari igikorwa gisa nkaho gifitanye isano nibyo ngibyo neza neza mu mikorere n'imigenzereze nacyo ubusabwa kugihindura Allahu a'lam no mu bindi byo dukuramo ahangaha nuko umuyisilamu agomba gukora uko ashoboye kose ku buryo atandukana mu idini ye kandi akayigaragaza kandi akanubahishwa n'ibyo idini yamuhaye mu bindi dukuramo ahangaha nuko umuntu wa wundi ubaza usubiza agomba kubanza kubaza umubaza agasobanukirwa neza ikibazo abazwa kugira ngo ataza gusubiza ibihabanye n'ibyo yabajijwe cyangwa se akaba yakemerera umuntu ikintu kirimo ikosa kubera ko atabanje gucencura no gusesengura ikibazo ngo amenye ukuri n'impamo y'icyo arimo kubazwa kuko nabenshi mubabaza hari igihe batega imitego mu bibazo byabo akaba agambiriye ikintu runaka ariko akakivuga mu yindi mvugo no mu yindi njyana hanyuma weho wamwemerera cyangwa se wavuga uti ntago cyemewe ukaba we akacyitwaza cyangwa se kikitwa ko ari igisubizo usubije ku kindi kibazo cyangwa se kucyo bifitanye isano kubera ko utabanje gusesengura ngo usobanukirwe niyo mpamvu ni umwe Imana sallallahu alayhi wasallam yabajije abandi basuhaba irabaza ati se aho ngo hari ikigirwa Imana cyahasengerwaga ese uwo mu aho hantu hari undi mugenzo mu migenzo runaka yahakorerwaga nko gusobanukirwa kugira ngo imenye igisubizo igomba gutanga neza neza atari ukwihutira gusubiza cyangwa se guhubukira ibisubizo rimwe na rimwe bishobora guta abantu mu kangaratete nanone nuko kuba umuntu yagira ahantu runaka akahashyira umwihariko w'umuhigo we ibyo ngibyo ntacyo bitwaye kuba wavuga uti ahantu runaka ku itariki runaka niho nzakorera umuhigo wanjye runaka mpigiye Allah ibyo ngibyo ntacyo bitwaye ariko bigomba kuba byubahirije ayo mategeko n'umurongo twavuze hejuru nanone kuzirikana ko aho ngaho nibyo ngibyo wiyemeje bigomba kuba nta rindi dini cyangwa se indi myemerere igendanye nabyo kugira ngo bitaza kwitwa ko cyangwa se hakagira ukeka ko nawe wabaye umwe mu bifatanya n'ibyo dini cyangwa se niyo myemerere mu gukora ibikorwa runaka hanyuma nanone harimo kwirinda kugira iminsi mikuru ijyanye n'iminsi mikuru itari iy'abayisilamu kuba umuyisilamu yahuza umunsi mukuru we n'iminsi mikuru itari y'abayisilamu ibyo ngibyo ugomba kubyirinda kuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama kubaza ngo hal ese aho hantu haba hari Eid min a'yadihim haba hari umunsi mukuru iminsi mikuru yabo ibyo ngibyo ni igisobanuye ko umunsi mukuru w'umuyisilamu ugendana n'abagandukira Imana akirinda guhuza iminsi mikuru ye n'indi minsi y'abangikanya Imana kugira ngo hatagira umwikangamo cyangwa se ngo akeke ko uyu muntu ashobora kuba nawe afite ishema ryo kuba yakizeza iminsi mikuru itari idini nkuko nanone abindyarya bagerageza guhuza iminsi mikuru yabo n'iminsi mikuru y'abahakanyi kugira ngo bigaragaze ko ari abantu basobanukiwe cyangwa se bateye imbere mu myumvire cyangwa se badafite imyumvire bita ngo nikakaye ariko ntago ari ugukakara ahubwo no kudasobanukirwa amategeko n'umurongo w'idini yabo kandi idini yawe n'umurongo wayo ntago ugusaba kuzinga umunya nkuko utagusaba kwizihiza umunsi utari idini yawe ntanubwo nanone kandi ugutegeka kuzinga umunya kuri iyo dini bityo ukaguma uri hagati no hagati utizihije kandi utanabangamye bityo ukaba uri umuyisilamu mwiza ubana n'abantu neza mu bihe byose kandi bitandukanye ntawe asitayeho nta n'uwo asitaje aha nanone ni ngombwa ko umuyisilamu amenya ko agomba kubahiriza umuhigo yahize yaba ari uwahigiye Imana cyangwa se uwahigiye abantu umuntu w'inyangamugayo ni wa wundi iyo ahize umuhigo arawuhigura yawuhigira Imana cyangwa se akawuhigira abantu nicyo yemeje abagomba kukigeraho kubera ko ibyo ngibyo biba biri muri bya bindi biranga ubugabo bwe hanyuma akirinda kubangikanya Imana cyangwa se uhiga ibyaha no kwiyemeza ibyaha no kurahirira ibyaha cyangwa se ngo yemeze ibyo adashoboye kubera ko kwiyemeza ibyo udashoboye uba ari nko kwiha amenyo y'abasetsi no kwisuzuguriza iyo urimo gufata imyanzuro uhagarara imbere y'abantu uvuga ibintu udafitiye ubushobozi bitari no
mu ubushobozi bwawe cyangwa se mu bushobozi bwa muntu ukajya ubyigamba mu bantu ko ari byo ugiye gukora. Ibyo ngibyo bigaragaza ubwenge buciriritse n'imyumvire iri hasi no gutebya muri bya bindi bidaha icyubahiro wa wundi ubitebyamo, kubera ko bifatwa nko gutebya. Hanyuma nanone kandi tukamenya ko umuyisilamu yo yagize indahiro yemeza kurahira abagomba kuyubahiriza, yaba atayubahirije agatanga ikiru nk'uko byavuzwe. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira abagaragu be beza kandi akadushyira mu mvamva amagambo bagatoranya ameza muri yo bakayagira umurongo, kandi akadushyira amagandukira Imana ukuri ko kuyigandukira. Wa akhidana alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.